Harya ngo uti ni cyarukweto? Niwe, kandi ngo aragukeneye cyane. Mubaze niba ari bya bintu byanjye yaranzaniye, abiguhe ubinzanire. Ni ibintu ki se? Ndumva nifitiye ibitotsi rwose. Mubwire ko ari ibintu ki? Genda wowe gusa, yewe umubwire icyo tubiziranyeho. Cyarukwe. Ndakumva. Ngo arananiwe, ngo niba ari bya bintu wari umuzaniye bimpe mbimushyire. Ugira ngo se harayo nari nabona? Yego, umuntu ari kunyishyura se yantengushye. Ubu nyine narinje ngo tubivuganeho, turebe icyakorwa. Mumbwirire yihangane aze rwose tuvugane. Reka nze mubwire. Niko Caca, umuntu nka Cyarukweto umuguriza ute koko? Arayaguhaye se? Ese ubundi urwaye ntishiraga ikira? Ubwo iyo wikoze ukaguriza abantu utambwiye, wumva nta kibazo gihari? Ariko wowe urumva nzajya nkubwira buri kantu kose? N'uwo nagurije aho kugura agatabi, ngenza nguhe raporo koko? None se si umutungo w'urugo? Mugere metongo. None se njye singomba kumenya aho uherereye? Ye mama we, ngo byuka yakwihereye we, niwe wayamugurije si njyewe. Ngo ko ndi umugore, ngo iby'abagabo mbimenyane. Nuko avuze? Ni uko ambwiye. Ye agire kumbeshya, narangiza ashake no kunzanaho ubugambo. Mpereza iyo kabutura yanjye. Cyarukweto yabaye ate koko? Si ubwo ko ntawe umenya umunsi ugize utyo ukigendera, abo wahaye imyenda byagenda bite? Ariko ibintu nk'ibyo ngibyo ubu ubitekereje ute koko, umwigendera? None se ko twese ariyo maherezo? Uretse nze mbonane nawe. Cyarukwe, ugire kuba wararengeje igihe cyo kunyishyura, unagere icyo gushaka gushyogoza umugore wanjye, urumva ari ibintu? Ngo ariko ntabwo nigeze mushyogoza rwose. Yambwiye Mubwiye ko ngo iki? amafaranga ntarayabona rwose, niko nari mubwiye. N'igihe umaze. Ahubwo rwose ubu narinje ngo ndebe umurimo wampa nabakorera kugira ngo mbashe kubishyura rwose. Nta bundi rwose, nta kindi mvuganye n'umugore wawe. Nyiranzamu, nyiranzamuye, ngwino unsobanurire neza ibyo wari umbwiye. Njye nanga amagambo. Ntaze rwose abisobanure. Ahantu ko numva ari ku rutare, Caca, yewe nzajya kuharangiza hasizemo imvune. Ngwiki? Nyamara ubwo wasanga ari ubutaka bwo hejuru gusa, wenda hasi haroroshye. Gucukura imisarane se ko ari ibintu umenyereye? Ibintu byanjye rwose. Ubwo se nko mu cyumweru kimwe ntuzaba uharangije ra? Metero 15 ni nyinshi, Caca. Wahise nturi umusore. Cyakora niba ugira ngo byihute, uko nje gucukura ujye untegurira rwose nk'amacupa 5 y'urwagwa. Ngwiki? Ubwo se waba wanyweye ukabona ingufu zicukura, Cyarukwe? Eh? Uzi ukuntu iyo nasomye aribwo ngira courage? Reka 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 reka, cyangwa ahubwo wacika intege. Ah, ncika intege ha? Inzoga urayizi. Wowe ugenda urunzanire irebere, metero 2 ndazitahana da. Ariko twumvikane, ariko ubwo ndamutse nduzanye amafaranga nduguze, nakura ko nzaguhemba, sibyo se? Mva kandi muzeyi Caca. None? Ubwo se uzakuramo umwenda nkurimo, ukuremo n'ayo nguye inzoga, njye nzatahana iki? Byose birandeba. Umugore wanjye namubwira icyo abonye ndangije ikiraka amara masa? None ziragira ngo ngende? Reka, mfite n'indi myenda myinshi rwose, nubwo wumva ubwo. Nteze ubwo jyewe naba nungutse iki? Ngire kuguhemba no kukugurira inzoga, Cyarukwe, urumva ari ibintu wowe? Uzaba wungutse nyine ko igikorwa cyawe cyihuse. Ntiwambwiye se ko umusarani wawe wuzuye? Reka genda, ibyo ngibyo Nyine ntazi. gucukura undi vuba kugira ngo mutazabura aho mujya mwiherera. Ah, ibyo byihore, ibyo ntibikureba rwose. Wowe ukora ibyo Kuba ugomba kitaba ari gukora. ikibazo se? Reba rero wakubwe wabuze aho kwikinga. Oh, ibyo byihorere, byihorere rwose. Aka ncukure vuba Wowe vuba cukura urangize gusa, ibindi tuzabivugana hanyuma. Kazane nka sogongero urebe courage nkorana, ncukure na hose. Ese ntiwamenye ko bwije bazubagiye, na n'ubu ukiri mu murima ma? Mbese wiriwe, Verediya? Wiriwe. Nanze kwiyintabira irarana. Ndagira ngo nyirangize. Ese uwo numvaga muvugana n'indi? Uwo twavuganaga ni Mukamurara. Eee, ese ni mukatega ibanze? Yewe wogacwa winiwe, ariko wakanyagwa mbega urushako rubi rurakanyagwa nyabusa we. Najyaga nirira ngira ngo ni jyewe wagowe nyabusa, ariko nasanze hari abandi bandusha ibibazo pe. Ni ukuri uti hari abakurusha ibibazo? Uzi ko Tegibanze yinjiye undi mugore wo kanyagwa we? Ye? Hi. Ni umugore se wabikwibwiriye? Aha yabaye nk'ushaka kubimbwira, ariko aca inyerera mu cyamo, ariko numvise. Mva re. Hi. None si iby'uko Tegibanze yinjiye wabivanyeye? Mfite amakuru y'imvaho rero. Wakuye Reka he? genda akurikira ngo yinjiye Nyirabuhire wo kanyagwa we. Cyangwa ni amagambo y'abantu bazubagiye? Nibyo yewe, nibyo ngenda byiyiziye. Urabizi? Nabyibwiriwe n'umuntu ubizi neza. Nta. Ikibabaje rero ni uko nyabusa Mukamurara bihisha se yagiye yivugira, twese twarabimenye. Ni ukuri nyamara buriya wasanga ari nta n'ibyo azi. Abuzwa n'iki se kubimenya? Inkuru yarindi bakibamo koko itaragera kuri nyir'ubwite. Umva di. Yewe cyarukweto wanjye rwose nzamugaye ibindi, ariko iyo ngeso yo ntayigira pe, ntayigira rwose. Ni umugabo rwose. We uwo yinjiye ni agacuma, nta wundi. Cyarukweto rwose Noneho sinzamugaye. agacuma ni mukeba wawe. Nuko mbese ntubaze wabimenya, ariko abandi. Nanabonye yabonye ikiraka cyiza, ubanza noneho azibera kwa mukeba utazongera kumubona. Uti ngo yagize ate? Ikiraka yabonye kwande? Yakibonye kwande? Aha simunyuzeho kwa Cacana acukura umusaranira. Eh? Iruhande rwe hari mukeba wawe wavugaga. Mbese ye ubwo yabonye ikiraka koko ntiyambwira? Yarakibonye. Ubwo ntiyabonye ivansi di? Nta vansi yabonye? None. Aho kugira ngo twabonye atuzane mu rugo tuduhahishe, ariteretse amayoga. Buretse gato urabubone, urumva kanjye nawe uranyumva kanjye na cyarukweto. Buretse gato turabona. Ariko koko cyarukwe, iyo utaha bukeye ufite iwawe, ubwo nta soni uba ufite? Nyamara ntabwo buracya neza. Aho ntunyumvira? Ubwo se urumva iyo atari isake ibitse? Ese ubwo waraye koko cyarukwe? Wambwira ahantu waraye? Umva rwose nkubwire bazo, nakubeshye rwose, mugore nishakiye. Genda se, mbwira ahantu waraye gusa. Ejo niriwe mu musarani wo kwa Ntuza. Ngo wiriwe mu muki? Urumva? Mu muki? Ngo wiriwe? Rwose niriwe mu musarani, dore Noneho mvuyemo mu ni ishyano ni kanya. ukuri. Ariko noneho ngira ngo wasaze noneho cyarukwe. Mu kanya. Ibyo uvuga uzi ibyo ari byo? Ibintu uvuga ni ibiki? Ntabwo nasinze rega. Kuramo ipantaro. Uti nkuremo ipantaro? Kuramo ipantaro yewe, vanamo. Turyameze kandi wumva bwakeye, zaryame ejo yewe. Nyagasani. Muze ntabyo. Yikuremo. Ntabwo nyikuramwo ijye ko ari njye wayiguriye. Ese ubundi imifuka yanjye urayishakamo iki ko nkora mu mifuko wowe? Vana. None se ari ipantaro n'imifuko yanjye, icyo ushaka ni iki? Urivuze iki? Ndakubwiye ngo vanamo. Ubwo iyo ubonye ikiraka baguhemba ukarara mu kabari koko, uzi ko mu rugo nta munyu uhari, nta gasabune, ntaki, wumva utekereza iki koko cyane? Mu kwezi gushize sinakarabye, uzongere kugira ikintu Ariko mwana mbaza. koko ibi ngibi ni iki? Basubiza ibyo nkubajije. Ibyo mvuga ntibitagaragaza, ntacyo bivuze. Waraye he baguhembye wakoze ikiraka? None se ipantaro yanjye niyo ushaka kujya Nta kuguramo sabune umunyu? ihari. Hi? Reka nze nyikuremo ariko ndebe ko Vanamo. nagira amahoro. Si ipantaro Amahoro se ushaka, ubundi si wowe uyibuza? kanyivanemo. Umuntu w'umugabo arara mu gasozi afite iwe bukamukeraho. Ndashaka kumenya ahantu waraye. Hari wangize se hano naraye se? Umuntu nigeze ndyama, umuntu uko arara yaryamye ari ubwo naryamye. Tekereza. Kandi naje harya ngo urashaka ipantaro. Cyangwa nawe warinjiye nk'abo njya numva cyarukwe. Winjiye nde? Reka nze nyivanemo niba ushaka ipantaro, ariko umpa amahoro. Si ipantaro ushaka, akira rwose. Ye baba bazi bagira ngo cyarukwe. Iyo kabutura yawe irasite koko. Ubwo ngubwo irasite koko cyarukwe. Mugono yangeze. Ariko narashaka- Irasa na bike. Harya ubu ngo Irasa ni na bike. ugukunda umugabo ugiye Irasa na bike subagira. rwose. Irasa na bike baba we. Uzi ko nta bara na rimwe ritarimo, nta n'abara na rimwe utasanga mu Kanyagwa. Iyi ngiyi ikabutura yahageze urayishakaho igiko y'amezi. Mbega urushako! Iyi. Mbega urushako rwa bazi bagira ngo- Wayikura he? Ubu ngubu harya ngo ntabwo naba njyenyine nkawe aho kubana nawe cyarukwe. Habaho uteze utamfite.